Igikoma se cyahiye mwana? Reka nze njye kureba ko cyahiye mwana. Ah, nanjye numvaga n'inzara igezemo, ewa. Sha, kizane tukinywe Reka kabisa. nze nyisone mwana, ewa. Umva mani, rutura, umva. Amenya agihiye mani. Zana ibikombe tukinywe mwana. Ibikombe se biravaye mani? Abashaka mwagiye mumenya kwiyaranja. Ngwino tukinywe, ewana. Nywera ku masahani Ariko mwana. ndagasingiye ko wagiye umenya kwiyaranja sha. Hano ninywere nta kibazo. Ah, inywere, inywere. Ko nta sukari irimo? Eh, isukari se iki mwana? Reka mujye mumenya kwiyaranja mwana. Bashyiramo n'akunyu basi. Nta by'umunyu gusa, igikoma kirimo umunyu wowe. Ntabwo kiri bumanuke kabisa. Kiraryoshye mwana, wumvise? Sha, ntabwo kiryoshye pe. Iki gikoma kimeze neza. Hahiye koko. Umugezi. Wabaye wicaye se? Wa wicaye mwana, nta ribi, wa wicaye hano ega nta Nyine ntebe. Bugira se. Ni abantu bagiye mwana. So bimeze bite se? Ako si mwana, gute Bimeze mujya bite? gutungura abantu? Bimeze bite? Gute nabategura? Ako si mwana, kare kare. Oya, ahubwo se mwakasiga igikoma mani muduhe. Ugize ngo Madame wanjye rwose mani mwaduhaye se? mwagiye Mani muvana mu iteta aho ngaho. Mani twahabasuye. Uzi mwaduteguje? Twasuye nk'abajyama se. Reka, reka, reka. Oya, mwari kuduhamagara. Ngaho muduhe ibikoma byanyu mutwicarike tuganire. Ntacyo mwe mwicaye hano. Ese turicara hasi? Hasi se? Turicara hasi. Intebe se ziravana? Nta nama mufite? Yego. Nta ntebe dufite. Nta nama mufite? Nazo imba yaraziriye. Yego. Umugore aricara, oya, ntabwo umugore ntabwo yakwicara ku ijerekani. Umugore aricara kuri iyi ngiyi nziza. Niko nyine. Njye nicara kuri iyi. Turi abana b'abagabo. Madamu, ihangane rwose biba. Okay. Umviriza rero ndakubwira, sibyo? Kubera ko twabafunguye, ndabizi biragoye, ihangane rero natwe mudutegere igikoma tunywe, sibyo? Nta kibazo kabisa, turaba. Biravuga. Cyari kimwe. Cyari aricyo twari dusigaje. Genda rero gishyushye. Oya, ntabyo gushyushya. Kunzi ko wize kwiyaranja, ubu ntiwakiba ntacyo bitwaye nubwo ari ku isahane rwose, ariko Ibi bintu ngenda binywa. Kiraryoshye kurusha iki? Uzi? Kiraryoshye. Impa nkwereke, impa nkwereke, impa nkwereke. Ha kugira ngo mudusuzugure. Ntabwo ari kubasuzugura. Kugira ngo mudusuzugure. Nta kintu dufite natwe rwose, twarakira. Reka ndabaha amafaranga mujye guhaha, duteke turye, okay? Ibyo ni byo. Waba ugize neza. Ariko nanone urabyumva, ariko uzi ko mupfusha ibintu ubusa wowe. Mbasore, ndababwira kwa mudusuzugure mukaduha igikoma. Ntabwo ari ukubasuzugura, ariko Mbereke usanzwe. rero, sibyo? Tugiye kwitahira n'umugore wanjye, sibyo? Nta nubwo tuzagaruka Ariko se n'undi munsi. Umviriza, umviriza. Wabyumvise? Ndakubarire, uzagaruke uzasanga wenda narakize. Nta mafaranga mufise, muri abakene. Sheri, twihaguruka, haguruka twitahire. Ntabwo mutadusezera. Haguruka. Uko niko mwakira abashyitsi? Ubu se ko nari mfite umugore wanjye afite igisusu cyiza? Ugize ngo Yesu we! Cy'umugore wanjye. Ubu banza ukirabe, raba uyu mugore afite igisusu cyiza. Ugize ngo, ugize ngo. Ubona gute? Hano hantu se sawa? Za wongere. Oya, nari nkuzaniye nzanye n'umugore wanjye. Uzamuye ugakirange numve. Amafaranga. Hahiye koko. Mugende cyane, mugende tunywere igikoma cyacu. Twinywera igikoma cyacu, n'ubundi bari N'ubundi bakiduteye. mwari mudusagariye mahumbe ko nshimye uno munsi kino gikoma tukinywereye aho, n'ejo tuzakinywera. Umva mani, nungutse akandi gatekerezo kandi k'ingenzi. Kahe gatekerezo? Ubu rero ubyumva, urabona ko ibintu by'inzara byatwica, uzabona ejo twagongera twabwirwa. Reka tugende twigire abasekiri, twigire abapolisi bakomeye cyane, noneho umuntu wese uzajya uza twiyenzaho tuzajya tumufata. Yumva ko atekereza atari ko. None se mahumbe, urabizi ntabwo twize, twaje i Kigali tuje guhiga ubuzima biranga. Niyo myenda se yo basi twayikoreye, twayikodesha iki se ko nta Umva njyewe, kintu? umva, hari umuntu njyewe wayinyemereye, wayintiye, wumvishe? Ahubwo wowe ubundi uraba nk'ibonso ryanjye, wowe nta kibazo, wowe nta kibazo, ntibirirwa bikuvuna, urabyumva? Ntibyirirwa bikuvuna, ibindi byibereyemo. None se sha, ubu dutangiye umuntu akatubaza ikarita y'akazi, twamwereka iki? Oya, ntayo tubaza, nta tubaza, ubyumva? Twebwe turamuhabya ku buryo ntayo buyitubaza. Sha, gusa njyewe ndumva mfite ubwoba. Oya, ntugire ubwoba sha, uri kumwe nanjye, wigira ubwoba kabisa. Nta Wigira kibazo. ubwoba ntabwo, reka tugende. Nta kibazo, ejo uzatangire turebe ko bizava. Sawa sawa. Bariya bantu bari hariya hirya, aya nta wadukuramo udukino. Abaye se? Buriya bantu reka tubafate. Ube serious, ube serious, tugiye kugenda. Ikibazo ngende hano, nta kibazo. We mujye vuba muhagarare cyangwa ubwa mwese mugire vuba vuba, urabyumva? Ni gute se mwikora mukagenda mu muhanda? Umuhanda se mwarawukoze mwebwe? None se umva se, oya, muze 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 hano sha, muze umva cyangwa reka. Yes. Mbese baratubaza aba bantu? Mushyire amaboko hejuru, mushyire amaboko hejuru, mujye vuba, basake vuba vuba sha, basake byose urebe, byose urebe. Urabitwaye man, n'ibyangombwa byanjye urabitwaye. Neza. N'ibyangombwa byanjye urabitwaye. None baratubaza, mumuhereze, mumuhereze byose, mumuhereze. Baratubaza ibiki se noneho? Muzana arimo hano, harimo amafaranga, twongeye twariyo haruna. Tiranye. Wabibonye njyewe? Uradufasha iki? Tuzi nabakubita njyewe. Yego, afande, yego, afande. Mujye vuba, mugende, mujye vuba, mugende mwese vuba vuba, tuyakuyemo haruna. Turayabonye. Yabakuyemo yewe wana, urabibonye? Sha, ndabibonye kabisa. Ahubwo se ubu turazinywera he mwana? Njyewe mbwira. Nubwo uricara mukatutike naso. We, ni wowe, ni wowe, ni wowe, ni wowe! Ninde wakugize umupolisi? Ninde wakugize umupolisi? Ninde wakugize umupolisi? Ninde wakugize umupolisi? Ninde? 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 We, bari babatse. We, ibi ni ibi, ninde wakugize umupolisi? Ninde wakugize umupolisi? Ni ubujura, natwe twambaye mukari. Ibi ni ubujura, natwe twambaye mukari. Ni ubujura, ni ubujura. Ibintu byose ni ubujura. Kuramo, byose kuramo. Amafaranga yanjye kuramo. Telefone yanjye byose bizane, byose byose bikuramo byose. Ibi ni basi basi, ibi ni iki koko? Ni igisambo. Iki ni igisambo.